Ye, dore ngusaba kano gatoya. Ntabwo kagoye hano mu buzima, ni ugufata umwanya wawe w'iminota itarenze 4, nigga, ukanyumva maze tukagendana muri iyi beat. Kandi ndagusabye ntuncike. Urukundo rurambe. Ngo muzehe. Urukundo ni Chidebek. Yeah. Mwibeshye ku majwi yanjye kenshi cyane, ariko ntagenda ngo nkubwire kwiringire ariryo ry'umwimerere, ariko nanone genda mpindurana gato gato cyane. Reka tuganire uyu mwanya. Nari nagiye muri ya hip hop, nibagiwe ko nageze muri afrobeat. Ubu ngubu nkajya bagiye kunyinyuka. Nimuhaguruke mwese munyeganyege, mwumve ukuntu bigenda byijya. Niba ufashe kwigimana nanjye, nigga yanjye, nagira ngo mubwire yuko gato nagira ngo mujijishe gatoya, maze dukomeze twese tubyinira. Ariko icyanzanye hano sinagenda nakibabwiye. Mwibuke ko nabasobye umwanya gato. Ubu ngubu urukundo nirwo runzanye ahangaha, ni nacyo bituma nkora ibi ngibi. Amajoro turara dutaruka, zino beat tuzicura ntabwo ari matoya, nigga, kugira ngo tubone aho tuzanyura tugaruka mu masaro yanyu. Nimuca n'agateleviziyo murebe urukundo mu mutima wanjye. Cyazi. Nimwumva akaradiyo kanyu, imaze mwumva ibitekerezo by'umusaza. Ngaho. Uruza ku mubumbe wo hejuru, akazagana hano ku isi, azanye Ikinyarwanda kirenze muri rubanda, kugira ngo mwese mujye mwumva ye tuno tubeat. Utagira ngo impamvu bari kumva ndimo kugenda nkorera mu kuntu sinjye uba wagiye ntutondekanya, nigga. Niyo mpamvu kuba utarimo kungora. Reka nkomeze ngiremo hano, nigga, ariko nanone hano Ndajijwe, ndimo no hano kumva ndajijwe, icyo mba okay, ndimo buretse gato, gushaka hano ndajijwe. kuvuga. Kitembege nk'umusaza, ehe, ugarukanye izindi mbaraga muri uyu mukino wa muzika. Eye, bari bazi ko biragiye. Kizwa, kizwa, kizwa. Bitagiye, mwari muzi ko biragiye. Kizwa. Garukanye izindi mbaraga muri uyu mukino wa muzika, ari muzi ko birangiye. Kizwa. Kitebege nk'umusaza, reka nongere mbasabe gato kugira ngo mwongere mwumve icyo twahereyeho. Amahoro n'urukundo bijye bibahoramo, aho uza mbona nta mutima. One, reka, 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 reka. Three, two. Byari bitutse gatatu, ariko ngira ngo nze kumeneka n'amatwi hamwe namwe, nigga. Fata akanya kawe kugira ngo uwo mwanya tujye dukomeza tugendane, nigga. Aha nkomeze ngumvumburire ibi ibyishimo byanjye barimo hano. Ndabizi ntabwo burimo kumva umuvuduko. Uno muvuduko mba mpagaze, nigga yanjye, ntabwo muzigera mubyumva ahandi hano habe na gato, nigga. Ibi ngibi niyo hip hop tuzana tukajogonya hano muri afrobeat. Abanyarwanda baza bakora ibigoma, bakajya bayoberwa ibyo turimo. Inzu z'ubusinzi twazigize ubuhanzi, niyo mpamvu muzajya mumena ku mutwe, nigga. Reka mine gutya, ariko ntabwo bari impuhwe, ntabwo bari impuhwe, ntabwo bari impuhwe.